ザボリンシャ。Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ashimwe bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo. Akakanya ku isaha ya saa cyenda. Ndagira ngo twese hamwe abafite ishimwe ryo mu mutima, ababona ko kugeza isaha kuba tukiriho ari uburinzi bw'Uwiteka, atari uko dukiranuka kuruta abanzi, atari uko Satani yabishimye, ahubwo ari urukundo rw'Uwiteka, ahubwo ari uburinzi bw'Uwiteka, ahubwo ari ikiganza cyiza cy'Uwiteka kiturinze kugeza amasaha. Kandi dusenge dufite icyizere, dufite ibyiringiro by'uko na nyuma y'iki kiza tuzongera tugahura turi bazima. Dusenge twinginga buri wese ahagarare mu kwizera kugira ngo adahungabanywa n'umuyaga, kandi tugire wa mwuka wo gushima. Haleluya. Umwuka wo gushima. Ijambo ry'Imana rirambwira guhumeka byose bishime Uwiteka. Haleluya. Uwo ni Dawudi ngo ibihumeka byose bishime Uwiteka. Iri jambo ushobora kugira ngo ni ijambo ryoroshye, ariko ni ijambo iyo urimediseho igihe kinini, iyo urisomye cyane ukaryumva, ni ijambo rishobora kugutandukanya n'amaganya yose, ni ijambo rishobora kugutandukanya n'umwuka wo kudashima malgré uko byagenda kose ibyo waba uri gucamo. Haleluya. Ngo ibihumeka byose bishime Uwiteka. Ndavugana nawe uhumeka, ndavugana nawe ugifite ubugingo, ndavugana nawe ukibyuka ukabona akazuba imbere yawe, ukabona umucyo urakurasiye, ndavugana nawe ugifite ubuzima. Haleluya. Ngo ibihumeka byose bishime Uwiteka. Nuri muri bomboni ari guhabwa umwuka n'icyo cyuma cyo mu bitaro, nawe arashima Uwiteka kuko agifite uwo mwuka, kuko agifite uwo mwuka agatima karacyatera. Haleluya. Reka ibihumeka byose bishime Uwiteka. Haleluya. Ni ijambo rikomeye cyane iyo winjiye muri profondeur yayo, iyo winjiye muri iri jambo neza uhita uvuga uti ni ukuri Imana ndagushimye kuko untandukanyije no kwiheba, untandukanyije n'amagambo yose atagira umumaro, untandukanyije n'amagambo yose y'amaganya. Haleluya. Ndavugana namwe ngo ibihumeka byose bishime Uwiteka. Niba ubyutse ukabona uhumeka, shima Uwiteka, ushima Uwiteka. Yongeye guprolonja le souffle de ta vie, yongeye guprolonja umwuka w'ubugingo bwawe, umwuka w'ubuzima bwawe. Haleluya. Shima Uwiteka. Akakanya muri aya masaha y'isaa cyenda, ndagira ngo dufatanirize hamwe dushima Uwiteka. Dushima Uwiteka kandi ufite reconnaissance y'ukuri, uri conscient yuko wemezwa n'umutima wawe ko n'ukuri kugeza isaha Imana iraturinze. Bishoboke ko mu gihe gishize utabisobanukirwaga, ariko iyo winjiye muri za media ukareba ama information ukuntu ameze kugeza isaha, ukareba uburyo hari impfu nyinshi, ukabona wowe uracyahumeka, ukabona abawe Imana iracyabarinze, ukabona nubwo hari bamwe watakaje ariko ukavuga uti Imana iracyandinze, ukabona uburyo inshuti zagiye ariko ukavuga uti Imana iracyandinze. N'ukuri ngo ibihumeka byose bishima Uwiteka. Haleluya. Haleluya. Ushobora kuvuga ute senda ndashima Uwiteka gute ko iki kigeragezo, iri gerageza riri mu bihugu byose by'isi, ko kugeza isaha rigikomeje. Nahagara muri rya jambo ngo uri ku rugamba ngo ntishime nk'uruvuyemo, nk'utwaye insinzi, nk'uhugutse ku rugamba, nk'usohotse mu rugamba. Ndagira ngo mbabwire ngo nubwo bwose turi mu rugamba, ariko Uwiteka niwe murinzi, Uwiteka niwe kizigenza, Uwiteka niwe uri hejuru y'ibi byose. Uku aturinze kugeza amasaha, azaturinda kandi tuzasohoka tuvuga tuti warahabaye Imana. Hari igitabo njya nkunda gusoma, nezererwamo cyane, ndagikunda cyane kuko ni gitabo kinyereka uburyo bwo gusenga kwiza kandi ugasenga ushima. Ndetse n'umwami wacu Yesu Kristo yabaye icyitegererezo igihe
yagiye gusengera Lazaro, ari kumva igihe Lazaro yari amaze iminsi ine mu mva. Yesu yarasenze avuga ati, Mana, ibi mbivuze kubw'abantu bankikije kugira ngo bizere. Yasengaga abwira Imana ngo, Mana, nkorera ibingibi, Mana, nkorera ibingibi. Arongera ati, Mana, ibi mbikoze kubw'aba bantu kugira ngo bizere, kugira ngo. Ariko muri kamere yiwe, mu migenzereze ya buri munsi, igihe cyose yasengaga, yarasengaga avuga ati, Mana, ndagushimye ko ubikoze, ndagushimye ko ubikoze. Yasengaga ashima, yasengaga abona ko ibyo asabye amaze kubihabwa. Haleluya. Muri uku kuramya no guhimbaza, muri aya masaha, muri aka kanya keza tugiye kugira, ndagira ngo mu gihe hashobora kubonekamo amakorasi uko umwuka agenda tuyobora, tuhagarare hamwe mu ijambo riri butuyobore, ijambo riri mu gitabo cya Yona. Amen. Dusenge. Ubwo aka kanya ushobora kwicara ukavuga uti, ni ukuri turigushima, ariko urugamba ntirurarangira. Tangira usenge nka Yona. Yona yari mu nda y'urufi, ariko yasenze ashima Uwiteka, yasenze ashima Uwiteka kugeza aho igifi cyamurutse kikamujugunya imuhengeri mu nyanja. Haleluya, haleluya. Umwami Imana yacu ashime cyane. Ndavugana n'imitima buri muntu wese, buri wese afite ukwizera kwiwe gutandukanye. Amen. Ariko reka umwuka wera gufashe ijambo ryakire nk'uko ryakiriye muri iyi saha, kuko numva ari byo bikwiriye kandi ni amasaha meza. Reka dufatanirize hamwe kumva ijambo ry'Imana, ari ryo tugiye kugenderamo muri aya mashimwe, mu makorasi no mu masengesho agiye gukorerwa aka kanya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Umwami wacu Yesu Kristo ashyirwe hejuru. Reka some mu izina rya Yesu. Mwabumbura Bibiliya zanyu, ni muri Yona, igitabo cya Yona igice cya kabiri, duhere ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 11. Amena, amena, amena. Nusoma neza ukemera umwuka akakuyobora, urasobanukirwa ibyo ndi kuvuga aka kanya. Amena. Titre yayo iravuga ngo, Yona asengera mu nda y'urufi. Amen. Haleluya. Dusome mu izina rya Yesu. Maze Yona asengera mu nda y'urufi. Mwihangane gato cyane itara. Haleluya. Maze Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati, nagize ibyago ntakira Uwiteka aransubiza. Ndashaka tugende buhoro. Dusome encore. Maze Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati, Haleluya. Nagize ibyago ntakira Uwiteka aransubiza. Nahamagariye mu nda y'ikuzimu, wumva ijwi ryanjye, kuko wanjugunye imuhengeri mu nyanja. Amen. Kujugunywa imuhengeri mu nyanja kuri Yona mu gihe yari arimo aho yari ari kwari ugutabarwa. Amen. Umwuzure warangose, ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye, byarandengeye. Ngo ndavuga nti, ciwe imbere yawe, ngo ariko nzongera kureba urusengero rwawe rwera. Amazi yarantwikiriye angera ku bugingo, imuhengeri harangose. Urwuya rwanizingiye mu mutwe, ndamanuka njya mu mizi y'imisozi, isi n'ibihindizo byayo binkingira ibihe byose. Ariko unkurira ubugingo muri rwa rwobo, Uwiteka Mana yanjye, ubwo umutima wanjye wiheberaga mu nda, nibutse Uwiteka no gusenga kwanjye kwakugezeho mu rusengero rwawe rwera. Amen. Ngo aberekeza umutima ku bitagira umumaro by'ibinyoma, ngo baba bimuye ubababarira, ngo ariko jyeweho nzagutambira igitambo n'ijwi ry'ishimwe, kandi nzahigura umuhigo wanjye, agakiza gaturuka ku Uwiteka. Amen. Sinzi niba navuga ngo tugiye guhagarara ku mirongo runaka, ariko ndabona buri murongo wose ufite icyo uvuze.
buri murongo we wose twakwemera tukawusesengura wagira icyo udusigira mu gihe nk'iki wagira icyo udusigira mu buzima bwacu bwa none n'ubuzaza amen Yesu ashimwe cyane haleluya sinzi niba navuga ngo umurongo wa 9 tusubiremo sinzi niba navuga ati wa 10 tuwumve neza sinzi niba navuga ngo umurongo wa 8 reka imirongo yose tuyumve tuyisesengure amen haleluya ngo maze Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati haleluya nagize ibyago ntakiri Uwiteka arasubiza nahamagariye mu nda y'ikuzimu wumva ijwi ryanjye kuko wanjugunye imuhengeri mu nyanja amen uyu munsi ni Noa ni Yona turimo dushaka gusengera mu mwuka yararimo haleluya uyu munsi ushobora kwibaza uti cyangwa ukabona ibintu bisa nk'ibyoroshye ariko mu bigaragarira amaso nzi ko ntavuga ngo keretse umuntu utagira umutima ibi ni ibihe bitoroshye na wa wundi wasuzuguraga byose na wari kubona amaso yiwe ari kubona ibintu bigaragaza ko ibihe bitoroshye amen ariko hamwe n'Imana hari uburinzi haracyari byiringiro sinzi aho barizwa ariko aho wabo barizwa hose media zirakora information turazihabwa twese kimwe hari ibihugu uri kubona uburyo bapfisha umunsi kuwundi ariko muri ibyo byose nubwo harimo abapfuye n'abagikomeza gupfa hari nabandi bafashwe n'iki kigeragezo n'iki cyorezo kandi bagisohokamo ubu uyu munsi wahuye nayo niyo corona covid-19 ashobora kumva amagambo mvuga yewe na utarahura nayo ushobora kubyumva kuko twese niba turi muri gahunda ya guma mu rugo nuko ibintu bitoroshye nuko buri muntu wese agomba kuguma mu nzu ariko nubwo twahaguma tugume muri uyu mwuka w'amasengesho no gushima tugume mu buhungiro tugume mu rutare rwa Kristo haleluya ubwo umuntu wanyumva cyane nuwahuye n'iki cyorezo akagikira uyu ashobora kumva uburyo Yona yasengaga ariko ndagira ngo mvugane nawe sinzi bishoboke ko hari nuwanduye ariko birashoboka ko wasenga nka Yona nawe utarandura birashoboka ko wasenga nka Yona haleluya Yona ari mu nda y'urufi nkuko ijambo ry'Imana ribitubwira sinzi niba tubisobanukiwe kimwe Uwiteka Imana Yona yari umuvugabutumwa nkatwe twese ariko Imana iramutuma ngo najye kubwiriza abantu b'Ineneve abo bari abantu bari barakoreye nabi ubwoko bw'Abisirayeli hari igihe Abisirayeli bicaraga bakavuga ariko mana uzatabara ryari uzaza ryari ngo witure inabi witure umujinya wawe abahanzi bacu ariko kera kabaye Yona aratungurwa ndavugana nawe mukozi w'Imana wowe ufite umuhamagaro w'ivugabutumwa wowe Imana ishobora gutuma ku muntu ugatangazwa nuko igutumye ku banzi bawe igutumye kubo wumva mutavuga rumwe ndagira nkubwire ntiwemere kumera nka Yona haleluya haleluya uwo Yona rero byamubereye ibintu bikomeye cyane ati nibishoboka nari ntegereje umujinya w'Uwiteka nari ntegereje ko Uwiteka ahaguruka kuturwanirira none antumye kuri ubwo bwoko antumye kuri bene icyo gihugu ntibishoboka anangira umutima ati ntibishoboka haleluya aha nago ariho nshaka ngo dutinde cyane ariko uko kunangira umutima kwamuteje kwisanga mu nda y'urufi amen amen bishoboke ko isi aho abisi bageze abatuye isi aho tugeze bishoboke kandi ndabivuga ntashidikanya ibi byose nabyo ari ingaruka z'icyaha ni ingaruka z'ibiba mu isi ni ingaruka z'ubutinganyi abisi bimitse ni ingaruka z'amategeko y'Imana yahinduwe ni ingaruka zo kutubaha Imana ni ingaruka z'agasuzuguro twimitse mu mitima yacu
ni ingaruka zo kutubaha, ni ingaruka zo kwangiza isi. Haleluya, haleluya. Ibi byose dore COVID iraje igeze ku isi, ariko mu byo twakora byose buri wese asenge atabaza, asaba ubutabazi, asaba ubutabazi, kandi tunasengera hamwe twinginga kugira ngo n'umuntu utaramurikirwa n'umucyo umwuka wera, umucyo w'Imana amumurikire, nawe ave mu mwijima nkuko natwe twari mu mwijima, ariko umucyo w'Imana ukatumurikira, bityo tukaba twarahindutse umucyo umurikira amahanga, umucyo umurikira amahanga, tukaba twarahindutse umunyu w'isi, tukaba tubasha gukura abantu mu mworera aho bari, mu mwijima aho bari, biturutse ku mucyo w'ijambo tubamurikira. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Reka ntatinze cyane, ngerageje gusobanura uko byumva kugira ngo hatagira uvuga ati si uwo Yona, ni muntu ki, si uwo Yona, bigenze bite. Uko nuko niko byagendekeye Yona, kubw'agasuzuguro, kubwo kutumvira, kubwo kunangira umutima, Uwiteka yatumye ahura n'ibi byose, ariko ntiyaragambire kumwica usibye kumuha inyigisho. Haleluya, bishoboke ko mubazarokoka. Haleluya, tuzavuga tuti iyi yari inyigisho y'Uwiteka, iri ryari ishuri, iyi yari inyigisho Uwiteka ahaye abatuye isi. Amen. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Murambabarira cyane, Satani sinjya muha umwanya, ntarasobanukirwa, numvaga ko byose ari we, ariko maze gusobanukirwa ijambo rya Yesu Kristo, aho yaraje gufatwa yaravuze ati nta gishobora kunzaho mutakemerewe na Data. Amen. Nanjye ndogera mbwira iki cyorezo nta gishobora kubaho Uwiteka atakemeye. Amen. Niyo mpamvu muri bwumve inshuro nyinshi mvuga Imana cyane, kuko iyo yemeye byose nibwo bikoreka. Satani nta ruhare muha, nta butware, nta mbaraga, kuko twahawe ubutware bwo gukandagira inzoka na Scorpio n'imbaraga zose z'umwanzi, kandi nta kintu na kimwe kizagira icyo kidutwara. Niba ibi byose byaraje nuko Umwami Imana yabishimye. Amena. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Reka twinjire muri iri jambo tugiye kugenderamo, dushima, dusenga, turamya, duhimbaza, kuko ni umwanya wo gusenga ariko turi mu mashimwe, kuko naho tugeze ni kubw'ubuntu bw'Imana. Suko Satani atabishimye, ahubwo ikiganza cy'Uwiteka kiracyaturiho. Hari ijambo, hari ikibitsanyo cyiza, hari ijambo ry'ubuhanuzi twahawe, hari ijambo, hari ikimana yatuvuzeho, na nyuma y'ibi hari ikimana iguteganyirije. Niba utarapfuye no mu bihe byashize mu ntambara zose waciyemo, reka nkubwire ko hari impamvu uriho, kandi hari igihe uzabyumva, hari igihe uzabisobanukirwa, uvuga uti burya nicyo cyatumye ya mana indinda mu gihe cyari nka kiriya, ikongera ikandinda mu kigerageza nk'iri rya COVID-19. Amen. Reka twige gusenga nk'uko Yona yasenze, kuko ibihe birabitwigisha noneho turaza kubisobanukirwa. Maze Yona asengera Uwiteka Imana mu nda y'urufi ati, haleluya, nagize ibyago ntakiri Uwiteka aransubiza. Iyi ni version yo mu Kinyarwanda, ariko abashobora gusoma muri za Louis Segond, mu ma Biblia y'Igifaransa, niho muri bubisobanukirwe cyane, kuko le passé, ibyahise, igihe cyahise kirumvikana cyane mu Gifaransa, ariko na hano muragerageza mubyumve ngo nagize ibyago nakiri Uwiteka aransubiza. Nahamagariye mu nda y'ikuzimu wumva ijwi ryanjye, kuko wanjugunye imuhengeri, umwuzure warangose, ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye. Ngo ndavuga nti ciwe imbere yawe, ariko nzongera kureba urusengero rwawe rwera. Amen.
twasubiyemo mwibuke ko titre y'iri ijambo y'iki gitabo y'iki gice cya kabiri ivuga ngo Yona asengera mu nda y'urufi. Aha yari arimo asenga ariko akavuga ati ngo nagize ibyago unakira Uwiteka aransubiza. Amen. Kandi yari muri rya geragezwa, yari mu mageragezwa yiwe, yari mu nda y'urufi, ntibyari bimworoheye, ariko yasenganye ku kwizera avuga ati nagize ibyago ndi mu nda y'urufi, unakira Uwiteka ngo aransubiza. Yumvaga ko gutabarwa kwiwe kuri hafi, yumvaga ko Uwiteka ari bumukure muri iryo gerageza, yumvaga ko Uwiteka ari bumukize icyo cyago, kuko ntibyari byoroshye. Amen. Ngo kuko wanjugunye umuhengeri mu nyanja, ngo umwuzure warangose. Haleluya. Ngo ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye. Ngo ndavuga nti haleluya, ngo nciwe imbere yawe, ngo ariko nzongera kureba urusengero rwawe rwera. Amen. Waravuga ati haleluya, haleluya. Ababisoma mu rundi rurimi muraza kubyumva cyane. Nuko nashaka kuvanga indimi ariko muri version y'igifaransa bari kubyumva cyane. Ngo ndavugane ibyo byose byari dans le passé, byari mu gihe cyashize, kandi igihe yasengaga ikibazo yarakiri mu dans le présent. Amen. Niyo mpamvu uyu munsi ibyo uri gucamo, ibibazo twese duciyemo, twese dusangiye, wicare usenga, kandi usenga uvuga uti warabinkijije. Usenga ufite rya jisho rya yerekwa arikubwira ati mana warabinkijije. Nubwo bwose turaba tukibigenderamo, ariko senga uhagaze muri uyu mwuka Yona yasengeragamo. Ngo ndavuga nti ciwe imbere yawe ariko nzongera kureba usengero rwawe rwera. Haleluya. Amazi yarantwikiriye angera ku bugingo. Imuhengeri harangose byose yabishyiraga mu gihe cyashize. Ngurwuya rwanyinzigiye mu mutwe, ngo ndamanuka njya mu mizi y'imisozi, isi n'ibindizo byayo binkingira ibihe byose, ngo ari kunkurira ubugingo muri rwa rwobo. Haleluya. Ngo ari kunkurira ubugingo muri rwa rwobo, unkurira ubugingo muri ryagerageza, unkurira ubugingo muri iki cyago COVID. Aha yasengaga ari muri yanda y'urufi, aho yasengaga ari muri cya kigeragezo, aho yasengaga ibintu bikomeye, ariko yasenganaga uku kwizera. Uku kwizera niko ngira ngo na usengeremo, uku kwizera niko ngira ngo usengeremo, uvuga uti Mana nubwo turi guca muri iri gerageza, ndagushimye kuri nkijije, ndagushimye ko unabaye, ndagushimye mwami ko unsohoyemo, ukasohora mfite amashimwe, ukasohora mfite amagambo yo kukuramya no kuguhimbaza. Haleluya. Ariko unkurira ubugingo muri rwa rwobo. Uwiteka Mana yanjye, ubwo umutima wanjye wiheberaga mu nda nibutse Uwiteka. Haleluya. Kandi ubugingo bwe bwari bukiri muri rwa rufi. Ndavugana nawe, ndavugana n'umutima wanjye. Ubaka kanya turacyari muri rya gerageza, ubaka kanya turacyari muri iri gerageza riteye ibihugu byose by'isi, turacyari muri iki kibazo gisangiwe n'abatuye isi bose. Haleluya. Ariko gira uyu mwuka, senga uvuga uti ngubwo umutima wanjye wiheberaga mu nda ngo nibutse Uwiteka. Senga uvuga uti Mana urakoze, urabindinze, urankijije, urantabaye, utabaye umuryango wanjye, utabaye urubyaro rwanjye, utabaye umugabo wanjye, utabaye umugore wanjye. Senga uvuga uti utabaye abana banjye, utabaye inshuti. Horia moria kasaka ya boshentereboya. Haleluya. Haleluya. Ngo no gusenga kwanje kwakugezeho mu rusengero rwawe rwera. Amen. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Sinzi niba uri kubyumva nk'uko mbyumva. Aha ngaherutse avuga ati ngo no gusenga kwanje kwakugezeho mu rusengero rwawe rwera. Amen. Senga uvuga uti Mana gusenga kwanje kwakugezeho. Ndasenga mvuga nti Mana gusenga kwanje kwakugezeho. Haleluya. Kwakugezeho, kwakugezeho. Senga muri uwo mwuka uvuga uti Mana warankijije. Senga muri uwo mwuka, uwo ni uwo mwuka w'amashimwe.
Haleluya. Uwo niwo mukama w'amashimwe rero nshaka ngo tutangire muri aka kanya. Twige gusenga dushima. Haleluya. Jambo ry'Imana ratubwira ngo ibihumeka byose bishima Uwiteka. Haleluya. Ngo aberekeze umutima kubitagira umumaro by'ibinyoma baba bimuye ubababarira. Haleluya. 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 Twikwita kubitagira umumaro by'ibinyoma, twikwita twishakira ihumure ngo media zavuze iki ngo ese niki cyavuzwe, twishakira ihumure ngo ese ngo hapfuye bangahe, ese ngo noneho tubigire dutse. Buri wese ashake ijuru uko rivuga, buri wese ashake ijwi riturutse ahera, ijwi ry'ihumure rikubwira ati nzakurinda, rikubwira ngo nzakurinda. Nk'uko nababwiye mu buhanuzi bushize, umwami Imana arambwira byari tariki 30 z'ukwa 2019, iri gerageza ryari ritaraza, ariko ijwi ryambwijeho ryari Apokalipse 3:10 ryavugaga riti ngo kuko warinze ijambo ryanjye ryo kwihangana, ijambo ryo kwihangana kwanjye. Amen. Ngo nanjye nzakurinda, ngo nzakurinda mu igerageza rigiye kuzagerageza ibihugu byose by'isi. Amen. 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 Wavuganye nanjye, avuganye nawe akakanya. Hagara mu byiringiro. Jambo ry'Imana ratubwira ngo ubuhanuzi, iyi Bibiliya iri jambo ry'Imana ngo nibwo buhanuzi butavangiwe. Hagarara wumva ko Imana yakubwiye kwizakurinda. Kubugejeje ama saha, kubugejeje amagingo, nuko Imana ikurinze. Hagara muri uwo mwuka. Tumaze kubona tuti na Yona igihe yari ari muri ibi bibazo, igihe yari ari muri iri gerageza, igihe yari ari mu nda y'urufi, yasengaga avuga ati ngo maze ngo utegeka konjugunywa imuhengeri mu nyanja. Yasengaga avuga ati ngo maze utegeka ko njugunywa, ko urwo rufi runjugunye muhengeri mu nyanja. Kuri we kujugunya muhengeri mu nyanja byari gukira, byari gutabarwa, byari kubohorwa, byari sinzi icyo navuga, sinzi imvugo nabivugamo, byari gukira, byari kurokoka, kuko yarasotse mu nda y'urufi, yinjiye mu nda y'urufi. Ariko Imana ntiyemeye ko urwo rufi rumukacanga, ntiyemeye, ahubwo urwo rufi narwo rwagize ikibazo, kandi Imana yaritegetse. Tangira wumve iyo nda y'urufi, tangira wumve ko ari isi turimo aka kanya. Isi yuzuye amageragezo, isi yuzuye ibibazo, isi yuzuye umuborogo. Sinzi, birashoboka ko uyu munsi ushobora kuba egoiste. Sinzi ahuri, sinzi igihugu urimo. Ariko nufungura amaso ukamenya ko hari abandi bapfa umunsi ku wundi, ukamenya ko hari ababura abavandimwe umunsi ku wundi, ukamenya ko hari ababura inshuti umunsi ku wundi, nibwo urasobanukirwa ko aha turi bimeze nka rwa rufi. Ariko tangira usenga uvuga uti Imana ndagushimye, tangira usenga nka Yona ngo ndagushimye ko wandutse, ukanduka imuhengeri, ugategeka urufi ngo runduke imuhengeri mu nyanja. Tangira uvuga uti Imana ndagushimye ko unyijije COVID-19, urugamba ruracyahari, ariko sengera mu mwuka wo gushima, sengera mu mwuka wo kwizera. Ijambo ry'Imana riratubwira uko kwizera niko kwanesheje isi, uko kwizera, haleluya, uko kwizera niko kutubeshaho. Ndetse ijambo ry'Imana rikongera rikavuga ngo kuko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera, haleluya. Uyu munsi beshwaho no kwizera. Kizwa iki cyorezo, kizwa iri gerageza, urikizwe mu kwizera. Mu kwizera birakomeye bene data, ariko akanwa k'umukiranutsi kararema, kararema, kararema. Vuga uti iyandinze amezi atatu ashize, iyandinze amezi ane agiye kurangira, iyandinze mu bihe byashize, iyandinze mu gihe kitari cyoroshye cy'intambara, iyandinze mu makuba ya buri munsi, iyandinze mu mirimo yose. Oh my God, Yesu ahabwa icyubahiro. Hoya moria asante papa, ishimwe n'icyubahiro n'ibikugarukire. Ngo aberekeze umutima kubitagira umumaro by'ibinyoma baba bimuye ubababarira. Haleluya. Ngo ariko jyewe nzagutambira igitambo n'ijwi ry'ishimwe. Ibi byose yabivuze ari mu nda y'urufi,
uyu munsi ndagira ngo ufatanye nanjye ngo nyuma y'iri gerageza n'ukuri turabo gushima Uwiteka ndetse na mbere yabyo dutangire twige gushima. Aha Yona yari muri yanda y'urufi ariko jewe ngo ndagutambira nzagutambira igitambo n'ijwi ry'ishimwe ngo kandi nzahigura umuhigo wanjye agakiza gaturuka ku Uwiteka. Amen. Agakiza gaturuka ku Uwiteka mwene data. Niba ukirinzwe kugeza amasaha ku Uwiteka yakurinze. Haleluya. Nuko Yesu yakurinze. Nuko uburinzi bw'Imana bukikuriho. Reka rero unyemerere ryari jambo nagiraga ngo tumeditane hamwe dusome kugira ngo nyuma y'iri jambo rikubashe gushima rikubashishe kuramya no guhimbaza rikubashishe kuvuga ati Imana warahabaye Imana warakoze Imana tangira ushima witegereza gushima kuko COVID igusize. Haleluya. Uyu munsi nutangira gushima mu gihe ibintu bitoroshye nibwo uratabarwa. Tangira ushima. Iri ni yerekwa Yona yagize mu nda y'urufi. Yiga gushima kandi ari mu nda y'urufi. Yiga gushima aravuze ati natakambi Uwiteka aranyumva. Haleluya. Natakambi Uwiteka aranyumva kandi yarakiri mu nda y'urufi. Ariko yasenze ashima. Yasenze avuga ahagaze muri rya jambo ngo nidusenga tujye twizera ko ibyo dusabye tumaze kubihabwa. Amen. Amen mwene data. Amen mukundwa mu mwami wacu Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Amen aho utarasobanukirwa iby'ubu bwami. Haleluya. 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 Nawe sinaherutsa ntagize icyo mvugana nawe. Amen. Sinaherutsa ntagize icyo mvugana nawe. Haleluya. Jambo ry'Imana riratubwira reka turishakire hamwe mu gitabo cy'Abaroma. Amen, amen. Haleluya. Abaroma igice cya 10 umurongo wa 9 tugere ku murongo wa 10. Haleluya, dusome mu izina rya Yesu. Ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Haleluya. Twongere dusubiremo. Ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami. Nuko watuza gusa akanwa kawe. Haleluya. Nguzakizwa. Ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. No kwatura no kwizera. Kandi ntushobora kwatura utarizera. Kandi umutima ni w'umuntu yizeza. Igice cya 11 kigiye kubidusobanurira igice cya 10. Kuko umutima ariwo umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka. Haleluya. Kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Kuko ibyanditswe bivuga biti umwizera wese ntazakurwa n'isoni. Amen. Ndavugana nawe utaramwizera. Tubonye ko Abaroma igice cya 10 umurongo wawe wa 11 havuga ngo kuko umwizera wese atazakurwa n'isoni. Umwizera wese atazakorwa n'isoni. Haleluya. Haleluya. Wowe unyumva utarahabwa Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, utaramwakira, ndagira nkubwire ngo umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Uzambaza izina ry'Imana, uzambaza izina rya Kristo, uzambaza izina ry'uwo mwami ngo azakizwa. Ni izina rikomeye, izina rya Yesu ngo ni izina amavi yose azapfukamira. Ni izina indimi zose zizatura ko ari umwami, ari Uwiteka. Niba amavi yose azayipfukamira, niba indimi zose zizatura ko Yesu Kristo ari umwami. Utegereje iki mwene data? Ndakwingingira fatanyije n'umwami Imana. Jambo ry'Imana riratubwira ngo kuko turabakorana nayo. Ndakwingingira nyumva umvira umwuka wera.
ngo Yesu arakomanga ngo ari ku rugi ngo niwumvira ijwi rye niwumva ijwi rye ngo ntunangira umutima ntunangira umutima agakiza karakwegereye ni kari kure ndetse kari ku munwa wawe amen kari mu mutima wawe karakwegereye haleluya haleluya ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa kuko umutima ari we umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa haleluya haleluya niba ufite impungenge uti ndatuzwa gute ntutinye ntutinye nje ukubwiriza nakwatuza haleluya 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 niba ukeneye nagusigira nimero mbarizwa kuri 00 32 866 30 86 32 amen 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 ariko ntutangwe ngo abamwakiriye abamwatuye ko ari umwami abamwizeye ngo yabahaye ubutware bwo guhinduka abana b'Imana bwo guhinduka utaramwakira nuri umwana w'Imana ahubwo uri mu bo yaremye ahubwo uri umuntu w'Imana amen ibyo ndabivuga nzongera mbisubiremo kandi si ibyo ubivuga ni ku ijambo ribivuga ni ku ijambo ribivuga amen amen nawe rero ngwino winjire mu muryango w'abana b'Imana ngwino wakire umurage ngo turabaraganwa na Kristo ngwino winjire mu batsindishirijwe ngo abo yamenye kera yarabahamagaye ngo abo yahamagaye yarabatoranije ngo abo yatoranije abahaye ubwiza amen amen ngwino ngwino winjire mu batoranijwe ngwino winjire mu bahawe intsinzi ngo nous sommes plus que vainqueurs ngo par celui qui nous a aimés kubwo wadukunze turabatsindishirizwa nous sommes plus que vainqueurs amen ngwino ndakwingingira ndakumurikira ijambo uko ribivuga iryo ni ryo jambo nakiriye iryo ni ryo jambo nabwiwe nanjye fatanya umurage n'abana b'Imana nemera kuva mu mwijima ninjira mu mucyo witangaza nemera kuva mu bwami bwa Satani ninjira mu bwami bw'Imana haleluya haleluya ngo abo yatoranije abahaye ubwiza ngwino wakire ubwiza haleluya ngwino wakire kurabagirana ngwino wakire guhinduka umucyo nawe jo uzamurikira amahanga ngo kucyo ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo kandi nta kibasha kunangira umucyo iyo umucyo waje umwijima urabura haleluya umwijima uburizwamo emerera emerera zamurike amurike umwijima muri wowe byose birahinduka umucyo Yesu akugire neza cyane Yesu akugire neza cyane Mana ndagushimye ko hari benshi bakishijwe ndagushimye Mana ko hari benshi bazatura ko Yesu Kristo ari umwami kandi bakemezwa n'umutima wabo ko wamuzuye ko yavuye mu bapfuye haleluya haleluya iyo niyo ntsinzi y'umukristo iyo niyo ntsinzi y'umwami wacu Yesu Kristo kuko yari ubuzima ntago urupfu rwagombaga kumuherana haleluya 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 ni muzima ubu imva yiwe irakinguye amaso yanjye yarabyiboneye sinshuri imwe ndetse si kabiri yarabyiboneye haleluya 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 singombwa ubibonere singombwa uboneke kuri ubwo butaka ngo ubyibonere urebe ku imva yiwe ikinguye ushobora no kubyemera ngo kuko umukiranutsi azabeshwa no kwizera izere mwene data ijambo ritubwira kwimvaye ikinguye amen Yesu abagirire neza cyane reka twinjire
mu mwuka wo kuramya no guhimbaza. Amen. Mwami Mana yacu waraturinze, uturinde umujinya wa Satani, uturinde ramuri y'isi ishaje, uraturinda nitwapfa. Mwami Mana, Mwami Mana yacu waraturinze, uturinde umujinya wa Satani, uturinde ramuri y'isi ishaje Mana, uraturinda nitwapfa. Haleluya. Nubwo twanyuze mu bigeragezo n'inzitane n'ibibazo byo mu isi, wagaragaje ukunesha kwa awe Mana, uraturinda nitwapfa. Akira ishimwe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Mana. Akira ishimwe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Mana. Akira ishimwe Mana, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Mana, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Mana, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Mana. Mana tukweretsa abakozi bawe, tukweretsa itorero wirongeye, tukweretsa n'abasubiye nyuma Mana, garura izo ntama zawe. Akira ishimwe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Yesu. Akira ishimwe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Mana. Akira ishimwe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Mana. Akira ishimwe Mana, ishimwe ni jyawe, ishimwe ni jyawe Mana. Warakoze Mana, warakoze Data, imirimo yawe ni myiza. Warakoze Mana, reka tugushime tukurame tuguhimbaze, reka tugushime tukuramye tuguhimbaze. Ishimwe ni iryawe Mwana, ngo warakoze Mana, ngo imirimo yawe ni myiza. Warakoze Data, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe. Warakoze kuturinda Mwami, warakoze kuturinda, warakoze kutumurikira, warakoze Mwami kuba tugihumeka umwuka w'abazima. Warakoze Mwami, ishimwe ni iryawe Yesu, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe. Ngo ibihumeka byose ngo reka bishime Uwiteka. Mwami turagushimye Mwami kubw'umwuka w'abazima, turagushimye Data, toi qui continue toujours à prolonger le souffle de nos vies. Turagushimye Mwami, wowe ukitugirira imbabazi, wowe ukigumye kuduha umwuka w'abazima. Turagushimye Data,
turagushimye mana wowe kiturinze mwami wowe kiturinze turagushimye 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 akira amashimwe papa akira amashimwe avuye mu mutima jambo ryaherambwira ngo nta gihishwe imbere yawe ngo byose bigaragara byose byambaye ubusa imbere yawe ngo tuwe découvert devant tes yeux oh Dieu de gloire oh akira ishimwe mwami akira ishimwe ry'umutima wabize akira ishimwe mwami ry'umutima wabari reconnaissant akira ishimwe ry'umutima mwami oh wabana bawe akira ishimwe mwami duciye bugufi muri aka kanya turagushimye data turaguhimbaje turavuze ngo mwami shimwa turavuze ngo shyirwa hejuru turavuze ngo tambirwa amashimwe turavuze ngo vugirizwa impundu uri umwami uri umurengezi uri umutabazi reka ngushime muri iri joro reka ngushime muri aya masaha reka ngushime mwami mvuge ngo waraturinze mvuge ngo waraturinze na n'ubu kiturinda ndagushimye mwami haleluya ishimwe n'icyubahiro mwami ishimwe n'icyubahiro nibikugarukire urakwiriye gushimwa urera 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 amahanga yose nagushime icyubahiro cyawe cyose gikwiye isi yose shimirwa mwami shimirwa mwami shimirwa ikiruta byose waduhaye ubugingo buhoraho shimirwa ikiruta byose waduhaye agakiza ku buntu shimirwa ikiruta byose waduhaye isezerano haleluya waduhaye isezerano ry'ubugingo buhoraho oriya maya kasirebo ya katarabo ya mantarabo ya rika ya boshenderebo ya maya basirebo kotaya arimo ya kasikero boshenderebo ya Asike lobo ya kasaka ya bori ya mantarabo ya maya Riba ya katarabo ya ma Asika ya bashendere bo ya maya Aya bori ya kasaka ya bori ya maya Ori ya maka ya bosika Mvuji chinde kikidata Mvuji chinde kikigitare cha mahanga Kwa riwa wogu shimwa ma Mvuji chinde chichi wa uduhu muka wawe Mvuji chinde chichi data Ijambo rya iratubwira ngo icyaha byawe n'umwuka n'umwuka ndagushimye data ko waduhaye indi dimasiyo yo kuba umwuka ndagushimye data ko tutakiri ab'uyu mubiri ndagushimye data reka ngushime mwami reka ngushime ijambo rya iratubwira ngo ba Kristo Yesu ngo babambye kamere irari n'iruba ryayo ndagushimye mwami ko kubera umurimo wakoze ku musaraba ijambo ryawe riratubwira ngo umubiri wawe wawubambye ku musaraba ijambo ryawe rikatubwira ngo umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe haleluya ndagushimye mwami ko tutaraba imirimo ya kamere ndagushimye data ko turabo kwera imbuto zikwiriye abihanye kubw'umwuka wawe utura muri twe kubw'umwuka wawe wanesheje umwuka wa Kristo ni utura muri cyo ngo si je ukiriho ngo je te crucifié avec Christ si je vis c'est pas moi qui vis mais c'est Christ qui vit à moi ngo ni Christ utura muri je jewe si nkiriho ndagushimye mwami ndagushimye Yesu ndagushimye ko tutakiri abanyamubiri ndagushimye ko hari imbaraga oh ziri hejuru yoyo mubiri tugenderamo ndagushimye mwami haleluya shyirwa hejuru mwami shyirwa hejuru mwuka w'abazima shyirwa hejuru haleluya ndakurezerewe ndumva imbaraga zawe ndumva ubuhido mwuka wawe ndumva gukumira kw'imbaraga zawe oriya moriya kasireboye Rimaya katara boshi tereboya kasile boya katara moya kasikero boshe tereboya asante papa asante kubwa presence ya asante kugimbaraga zawe oria baya asante papa vujikide kikidatu vujiki mwa vujiki ko numva ibihari bwo bigitagira vujiki mwa oh ko mbona ijuru rikihuta vujiki haleluya kai
ishimwe riri kugarukire ba umutima wanjye urakunezerewe umutima wawe reka ineza yawe ikore ku bantu bose mwa reka imbabazi zawe zitwikira abawe bose reka imbabazi zawe mwa zikore ku batuye isi mwami tugirira imbabazi ndagushimye mwami kumvishe gusenga kwacu ndagushimye mwami kumvishe kwinginga oh papa reka mwami uhanagura amarira ndagushimye mwami ko amarira uyahanaguye ndagushimye mwami papa shyiraho iherezo uri imana vuga ijambo rimwe gusa isi iratabarwa vuga ijambo rimwe ijambo ryawe rirabwira ngo iyo ukizera ubasha gukingu niyo ukinguye oh nawe ubasha gukinga mwami tegeka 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 mwami tegeka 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 mwami tegeka yesu tegeka tegeka irigerageza rishyirwe iherezo tegeka isi abatuye isi tegeka haboneka ihumure tegeka tegeka mwami mwuka wera humuriza abataye abantu mwuka wera wowe muhoza twasige wowe nshuti nziza hoza amarira barira muhoza twaha humuriza abarira humuriza abuzi umubabaro humuriza o mwami tegeka gusa tegeka gusa abashakazi n'abagaragu bawe barataba tegeka mwami abatuye isi baratabangwa tegeka mwami tegeka turingingira abafite imitima imeretse turingingira kugeza isaha abakibona ko imirimo yabo ihambaye reka mwami mwuka wera reka ukore kuri iyo miti ijambo ryawe riratubwira ngo mwuka wera niwe azemeza abantu iby'ibyaha byabo mwuka wera mwuka wera reka ubemeze iby'ibyaha byabo reka ukore ku mitima abataraca bugufi abakikoma mu gatuza abakivuga ngo nitwe nitwe abakibona ko bashoboye oh ijambo ryawe riratubwira ngo ariko farawo ngo nubwo yabonye ibimenyetso birenze icumi ndetse ibimenyetso biteye ubwoba we yagumije kunangira umutima reka mwami bishoboke ko hari abakinangira umutima reka imbaraga zawe mwami zikore ndasenga nizeye mwami ndasenga nizeye kuko mwami w'agakiza kawe n'ubuntu nyemerera mwami nyemerera nyemerera mwami ijambo ryawe riratubwira ngo kuko amasengesho y'ubukirarutsi ngo azakiza abarwayi ngo azakiza abarwayi ngo ndetse niba bafite ibyaha bazabibona mwami ijambo ryawe rirabwira ngo ni Kristo Yesu watumye mpinduka umukirarutsi oh mu izina rya Yesu Kristo ndaje imbere yawe mu izina ry'uriya mwami wanjye mu izina rya Kristo iryo zina rimpindura umukiranutsi ndinginga ndaborogera abatuye isi ndinginga ndaborogera abakumenye n'abatarakumenya orya morya kasira baya ribaya basekere boya ma rimaya basika ya bashendere boya kasire boya mai koria bashere boya maria basatara boya rika ya basire boya katara boshendere boya yemerera bwa uva kwigiga ku bushakazi wa uva kwigiga kubera muri rusake uva kwigiga kwa bana bawe uva kwigiga bwa mwami
ijambo ryari rambwira ngo nuko ngo wumva amarira ngo wumva kuniha wumva gutaka k'ubwoko bwawe o gubaruka gubarukishwa no kuza kubatabara nyemerera bwami wumve imiriho uremerera bwami wumve gutabaza ko batuye isi o bwami nubwo isi yagucumuyeho nubwo twacumuye nyemerera bwami imbabazi zawe zidashira nyemerera bwami umutima wawe w'urukundo umutima w'imbabazi nk'uko ijambo ryawe ritubwira uri imana itinda kurakara uri imana y'imbabazi nyinshi itinda kurakara uri imana y'urukundo imbabazi zawe bwami reka zikwire isi reka zikwire isi mwami reka zikwire Afurika reka zikwire Amerika reka zikwire Erope reka zikwire Aziya oh reka zikwire Oseani reka zikwire kontina zose ukwaresha ubutabazi bwawe buboneke mwami turakereye ihumure papa ndagushimye mwami ko wumvishe gusenga ijambo ryari rambwira ngo uti cherche d'intercesseur urakeneye ubwingizi papa Alléluia. Quand tu cherches un adorateur, tu cherches ceux qui t'adorent en esprit et en vérité, papa. Nyemerera mwami. Turenza bigizi barenza umwe. Nyemerera mwami, uve kuniha, uve gutabaza ku mushakazi wawe. Nyemerera mwami, uve kwinginga kw'abera muri rusange. Itorero turagutabaje mwami. Oh, nyemerera mwami. Nyemerera mwami iri sengesho rikingura ijuru nyemerera mwami amasengesho y'abera muri rusanga akingura ijuru nyemerera mwami urakoze mwami urakoze mwami kuduhumurije urakoze mwami turagushimye mwami turagushimye ijambo ryawe riratubwira ngo ridusenga ridusaba ngo tujye twizera ko ibyo dusabye tumaze kubihabwa ndagushimye mwami kuri kumwe natwe kandi uzahorana natwe ndagushimye mwami ko utanze ihumure kandi mwami mu gihe gikwiriye tuzahaguruka tukagushima tuzagushima mwami kuko ari wowe wera wenyine isi yose yuzuye icyubahiro cyawe isi yose yuzuye icyubahiro cyawe amavi yose turagupfukamye indimi zose turature kuri Uwiteka himbazwa bwami pfukamirwa tambirwa abashime uri ubwami uri umuregezi uri umutabazi ishime ricyubahiro nibikugarukire urakoze mwami ko uvishe kwigiga urakoze mwami ko uvishe gutakamba oh urakoze mwami urakoze papa urakoze mwami turagushimye tuvuga tuti waraturinze turagushimye mwami tuvuga tuti uzaturinda turagushimye mwami tuvuga tuti ugiye gushyiraho iherezo oh mwami hagarara muri rya jambo ryawe ririya jambo mwami ryo muri Zaburi 46 ubuti ngo muhagarare ubwire iki cyiza ngo muhagarare duwiteka tegeka bwabi abashakazi bawe dutegereje ijambo ryawe rya nyuma ngo niwe ufite ijambo rya nyuma bwabi abakwiriga abagusobanukiwe tuzi ko ariwe ufite ijambo rya nyuma haleluya asante papa ndagushimye mwami ko byaje bitadutunguye ndagushimye mwami ko hari icyo wavuganye natwe ndagushimye shimwe icyubahiro ryikugarukira turagupfukamye mwami turakunamiye o papa hibazwa urakoze data ni mu izina rya Kristo wapfuye akazuka akaba yicaye iburyo bwawe none riteka ryose duseze twizeye amen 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 icyubahiro kibi cyawe mwami asante Yesu asante mukozi ndagushimye mwami ndagushimye mwami haleluya